Boy ati: "My woman." Ati: "Buriya ku isi nta muntu w'intungane uhaba, nta n'umwe." Nobody is perfect. Dutangira Hunting Jessica Block, wararebye filime nka Sisu, iyi ngiyi ntigucika. You did find a perfect one. Ati: "Hari igihe kigera ukabona umugore mwiza." Searching for the perfect one. Upfa kuba waragiye kumushaka, ushaka utunganye. The life you live is the perfect life. Ati: "Hari n'igihe uba wibebereye mu buzima bwiza." The place where they go. Ariko igihe cyo gushaka uwo mugore nikigera, uzamenya aho umushakira. Can't believe my eyes could see. Nanjye sinjya nizera ibyo amaso yanjye yabonye. The day I found my missing ring. Umunsi nabonaga urubavu rwanjye nabuze. Invested the best in me. Yanyeretse ibyiza gusa. Yes, I know. Ndabizi ubu ngubu. So we take grow. Ndabizi kayiwe tuzakurana. You define it. Nawe nubona umugore nk'uwo rero, Pretty woman. akaba ari umugore mwiza ku isura, Perfect woman. We go deep. uwo mugore utunganye gutyo ntuzatuma kuva iruhande. God fearing. Wa mugore utinya Imana. Kind of Bene uwo mugore, brother. muvandimwe, Go build yourself. nimba umushaka, genda ubanze wiyubake. Define it. Kubera ko uwo mugore, kugira ngo ubone, Pretty woman. ubone ari umugore mwiza, That perfect woman. We go deep. uwo mugore utunganye ushaka ushyira iruhande rwawe, That God fearing. wa mugore utinya Imana, That kind of bene uwo mugore, kugira ngo umubone, brother. brother, Go build yourself. Go build yourself, genda wiyubake cyane, ko kuri isi nta ntungane ibaho. Oh. Ibigoya dutangira Jessica Block, Hunting Jessica Block, filime irenze ngo Sisu, ngo mwabonye ibiki? Reka nze mbakubite action y'umwaka 2025, mbere ku kuntu njya nca amazimwe. Kwanza daboro reka mbanze namamaze ngo ku bicerimo gakeya.